Mwaramutse. Mwaramutse namwe. Mwaramutse neza. Mumeze neza. Ni wowe bambwiraga harya ni patron? Ni patron mabuja. Oh, ni wowe barangiye akazi aha ngaha? Ni njyewe baragiye kabisa, bambwiye ngo nze kuza hano muri iki gipangu. Ariko mufite igipangu cyiza. Nicyo kikuzanye se? Ni akazi. Okay, harya wowe wambwiye ngo ibibazo ufite hano ni ibihe? Mabuja, rwose uru rugo rwawe rurimo akazi kenshi cyane. Hari akazi ko koza ibyombo, hari akazi ko guteka, hari ako kumesa ibyayi by'aba bana, hari ako kujya gukwirirwa nkuba amasafuriya, hari nkubura n'urugo rwose. Noneho washyiraho kuri aba bana bombi wabyaye. We Karyasi witonde. We tuki ceceka. Ni ibi nakubwira. Ceceka aho ngaho vuba. Ibi navuga. Akazi kakuzanye hano wowe bakakubwiye? Oya, bambwiye ngo ni akazi ngo nimagera nzahura n'umumabuja ngazakandagira, ariko uko biri kose ntabwo nzakakurangira, ni njyewe uje gukorera. Nta kibazo, murakoze mabuja. Akazi kawe rero dore ni aka ngaka, uzajya urera bano bana babiri. Mabuja, ngendera bano bana koko? Nimba udashaka kubarera igendera, abakozi ntibabuze. Oya mabuja, oya ntacyo nzabarera, n'ubundi muri segonderi ndi hari chapitre twize yitwa ngo chirurgie ariko y'abana, uburyo ijyanye n'abantu bo kurera abana n'ubundi nabishobora. Ikindi kandi sinzigere numva umwana wanjye yarize. Humura pe, njye abana buriya turakundana cyane, buriya abana mfite ukuntu mbafata neza ku buryo batazigera bagira ikibazo. Si byo rata akana gatoya? Akana gatoya, akana na nyoko. Tukiceceka, nizere ko uzabikora neza. Mabuja, njye nzabikora neza. Abana numva nuko tutaramenyerana, ariko icyumweru kimwe urumva nzahita mbafata neza, bazaba batangiye kunyibonamo, wumve ko nyine abana bazagukunda nanjye bakankunda, nkanamakundisha no mukozi, noneho bakanumvikana. Ariko kumwe kano kana kazonzwe ko umva umukozi uhaye kana kazonzwe, uko nta soni ugira, ubu nahita nkurenza kiriya gipanga. Kinavugaga hano mwana nzamufata neza, urabona ko abyibushyemo gake, ariko ugabanya n'amagambo mabuja. Ahubwo ku bana banjye no mfite ikibazo ahubwo mabuja. Ikihe se kandi wowe? Ese umukozi ajeje kureba aba bana bombi umunsi bagiye ku ishuri, azajya ajyana nabo ku ishuri agaruke yirwe yicaye mu rugo ntacyo nakora. Mabuja, rate nimba nazanywe n'akazi ko kurera abana, ni ukuvuga ngo abana bazajya bajya ku ishuri nzajya njyana nabo. Ngaho nawe se uzaba ugiye kwiga? Mumbarize. Ariko nabategereza ku ishuri kugira ngo mbacyure. Ese akazi kanjye si ukurera abana? Ese urabategereza aho ribizi? Yewe ndumva twazanye umwana mu bandi, ubwo nawe tuzakwishyura ujye wiga. Ariko nyine mabuja, none se nk'ubagize nk'umwana umukubitira ku ishuri koko, kandi akazi kanjye ari ukurera abana. N'ubundi ku ishuri abana barirera nta kibazo, wowe icyo nkubwiye cyo ni ukurera abana hano mu rugo, kandi ntazumva umwana akopfora. Ariko nta kandi kazi ko mu rugo nzajya nkora. Nta kandi, wewe ntiwambwiye ko ibikugoye ari ukurera abana? Mu gihe wenda n'urugero uturimo twambanye twinshi, kandi abana ubizi ko bombi baryamye mu cyumba, nzajya ndyamana nabo, ahubwo ikibazo kiri uje kumfatira abana ku ngufu se? Mabuja, nyine icyo ndi kuvuga, reka ukuntu n'umwana arota nabi, kandi akazi kanjye ni ukurera abana. Uzajya urera abana, ntabwo uzajya uryamana nabo, turumvikana? Ngo mureke amatiku mumve imbere mujye mu kazi kanyu. Ngajya koza ibyombo. Njya koza ibyombo. Ese akazi kawe si ukoza ibyombo? Azi iki ngiki mve imbere nigende wacicoco. Aba bantu nzabashobora ra? Genda mukurikire. Ese uri kugwa hehe? Abana rata muze tujyane. Njya koza. Wowe mpanga iki nawe? Genda muraza kumvikana nta kibazo. So wakihuse ugatandukanya igihe ufite waretse kuntunganya we kandi. Ikintu cyagenda uri muri nyonzora ngaha, urabona turi mu cyaro wowe. Cyo ngukundira ni icyo ngicyo. Wajya ukajya guteka ubundi nkirira. Wowe ngutekera se? Akuzi kuri gatumwa. Gatumwa njye naje kurera abana ubyibuka. Uvuye iwanyu mu cyaro utariye? Nari kurya kandi nari kuza naho nje gukora nkaharya. Akuzi ku amubwire rero wawe ujye guteka. Cyo nakubwira cyo ugenda ujye guteka rwose. Ahubwo muri butike nuze gutekamo ibyo bya kinyarwanda. Navuye mu rugo mbihaze. Iwanyu wavuyeyo bakubwiye ko anga uje muri hoteli cyangwa waje mu kazi gasanzwe ko muri nyine mu kazi ko kurera abana. Nese ndarera abana nta umva nkubwire wanturo, sibyo? Genza gakeya hano ntunkoresha, kandi ikindi ntabwo mbwiriza icyo gukora. Mbere nkubwire wa mukozi we, ndabona atangiye kugorana, iminsi yawe ni mike ushobora kurara we unirukanwe. Umva nkubwire Tsuki, wazajya ureka gushondana na musaza wawe Prince, ntabwo ubona ko uri inkumi. Kabimenye ahubwo ma uzasanga ka Prince nakanize nakatwigirije. Ma nanjye uzasanga nakanize. Ubundi kazasanze se. Wese wazasanze se. Njyewe wowe bakwirukana. Okay, none kanje nimbire bari abana barire uko bashonje ndeye ko batakwirukana. Okay, noneho genda ubarize, noneho urebe ko nanjye genda unteranya ku bana, noneho urebe ko nanjye naguteranya turebe uwo bari bwirukane mbere. Wajya ugateka tukarya mwana, ukava mu magambo. Umva kadogo, Ubwo ni wowe. Umva, ni wowe kadogo. Nitwa Patira, njye Patira. Umva sha umubwire. Mensi maîtresse, umwana urera abandi bana. Ushaka ujya guteka. Nimba uzanye ibintu byo guhangana muri Kigali, wowe nta n'iminsi 2 uri bumaremo. Ndakuroga do, ndakakuroga, ntabwo nta minsi 2 uri bumaremo. Ese ko mwarahiye ko muzajya muroga abantu? Ugenda undoge ntacyo, ubwo nzajya njya ku biryo by'abana se? Nimba ushaka kuroga abana bawe hanyuka ubuja birakureba, cyangwa ugenda uteka. Ndi buroga abana mu mutwe, niho turi kota kwirukana wowe. Uzi bariya abana wowe ntuzi ibyo bakunda. Ase wagiye guteka ubundi kagende nge no guhamagara rwose. Urabona mabuja nta kibazo akemuye, ahubwo yateje ibindi bibazo mu rugo rwiwe. Ndaba nkureba. Ubwo nta n'isoni uba ufite, ntabwo uzi ko ari wowe uzajya ukontorora bariya abakozi mu gihe ntahari. Iki cyana se kibimenye ko nyiruta. Ubu ubona utamaze kuba inkumi. Prince, nawe ujye wubaha mushiki wawe, sibyo? Mugende mumve imbere musange wa muhungu nabazanye. Amahoro, tugende nawe. Mutware neza se. Dore ka mutware neza uko ubishaka. Ego Kigali. Ewe. Ese undi wowe wareze he? Jewe? Urumva ntabwo nareze, ariko nari narabyize. Wabyigiye he? Hari ikigo cy'iwacu hariya mu cyaro muri za Nyamagabe cyitwa ngo École Secondaire de Nyamagabe, nakizeho rero. Okay, ibyo nibindeba ngo wize dore Nyamagabe niba ari Nyamagabe. Ubundi hano umwana uje kurera nini? Mwembe rese namwe mutarabana kuko. Tuzanye indangamuntu ubu wasanga unduta. Uzi wowe ufite irangamuntu ubu ngubu. Sibye no kuyijyanjana nayicurisha. Numenyera utabona ndeshya utyo ukagira ngo njye nakuriyemo we ubyumve. Ariko si ubundi ko mbona muri utwana twiza, ni agasore keza ndetse n'agakumi keza. Kuki ubundi mutumvikana? Ibyo ntibikureba. Ubundi iki cyana cyazatashye iwabo. Wese wazagiye iwanyu. Mwami Imana. Ntese mwese aha ngaha si iwanyu? Ntabwo twese ari iwacu iki. Njye hano ni iwacu, ariko iki cyana ntabwo iwanyu ari iwabo. Iwanyu ni hesha? Hano. Hano? He, bisubizo iyo ubikuye. Papa wawe ntabwo aba hano. Rero wese so aba hano. We parido nimba ataba hano aho haba hose ntihakureba. Okay. Ese ubundi harabura iki kugira ngo mwumvikane? Mumbwire basi ikintu. Mbajyane ku bicungisho, mbajyane ku mapembeya, mbagurire ubuji. Buramwugura akaji ntabwo byakubera byiza. Ubwira ikintu kiri utwiyungishe kubita iki cyane inkonje 8 zimwe nziza nziza. Menye ko kirize. Ubwo twiyunge icyo cyane. Nawe uranyoshya. Uzurumva naje kurera abana. Ni nkweto na mwana umva batari bunyirukane koko. Mu kazi kakuzanye ni karimo. Nukurera ntabwo ari ukurwana. Kurera ntibakubita. Ati wowe waretse nkagukubita koko. Waretse nkagukubita kari udushyi dutoya ntabwo uri bubabare. Ibeshya inkoraho urebe ibikubaho. Ese ubundi wa mugani waretse nkareka kubakubita hari icyo bigutwaye? Uru rugo sinjye uruyoboye iyo mama atarimo, we gikubite ubimbaze ibindi. Ese ubundi wowe wamwikubitiye? Ibyo nta kazi kanjye si akawe. Iyo baguhemba nibyo birimo bikore. Okay, basi reka nkwereke, sibyo? Njye mwese buri wese mwemerera irindazi ariko ntimurwane. Amandazi se muri uru rugo yabuzemo, wenda avuze ngo gikubita inkongi 8. Waretse nkagukubita akantu gatoya koko. Wibeshye unkoreho. Wiki? Wibeshye unkoreho. Nese ko mushiki wawe ngukubita agashyi gatoya koko. Ni gatoya nta kintu uri bube. Wibeshye unkoreho ndagutunga. Ako wacana wajya utuza ugacisha make ukamenya ko uri kuganira. Icyana nise. Uru rugo ndabona nzarukubitirwa, mumva rero nkubwira mukobwa we. Musaza wawe ushaka ukuntu mwiyunga. Muri se musanzwe mubanye mute? Ukuri kubireba nyine niko tubanye. Ubundi uyu mukozi batuzanye, uyu mwana ungana utya unaniwe kumukubita, ubwo se warirande. Ubuse nawe nambwira ngo ningukubite. Njyewe nkubita? Ahubwo nzatanga usora muri uru rugo, ninjye uyoboye abakozi bo muri uru rugo ubu byumva. Umva rero mbabwire. Ndabona kubabwira neza bitumvikana. Njye ndabona nzajya mbazirika mwembe. Tuzirika? Tubonyemo ihene se turashize noneho. Wazirika nde hano? Hano ni iwacu si iwanyu bimenye. Akakuzanye ni ukuturera. Nese ko mbona mudashaka kumvikana. Wowe wakana we kazonzwe, ubundi wajucisha make. Akana ni so. Yego ko mwana. Umva rero mbabwire, sibyo? Jewe reka ngende. Ndabona ndazi, ndabona ndi bumara umunsi umwanga bikarara banyirukanye pe. Kuko nta kumvikana kwanyu ni ibibazo. Sibyo? Prince we. Sibyo rata? Ubu ntabwo mwakwiyunga. Sundi wakwiyunze rata na mushiki wawe. Mushiki wacu? Uyu mwana ntabwo tuvukana, reba ukuntu gasa n'ukuntu ubanza urebe ingano ukuntu kangana n'ukuntu ngana. Uyu mubiri ukuntu karazonzwa ko rero n'ukuntu nge ndabyibushye. Ako ntabwo ari ak'iwacu. Wese uri iwacu. Uri iwacu. Umva urazi? Ndaje gatoya. Mwako nimurwanye. Kajasi. Ndabona noneho tugiye kurira kugenda kurira. Wowe nande murira kugeza? Njyewe n'abana. Ariko mu cyaro nta n'ikinyabupfura iwanyu, ntabwo uzi izina ryanjye ngo ngende Kajyasi. Ugeze umbwira amazina yawe? Ngeze ni Kajyasi wawe. Ah, yemera da. Kano kajerekani se ko katogeje, ntabwo kari mu bintu ushinzwe. Karanuka, kabanza arako muri tuwarete ukakegeranya n'ibyombo, ariko ubundi nkawe akazuzi kakakura ubu ngubu. Gukora ukuntu abantu bajya bavuga, mabuja ndabona ntacyo yakemuye ahubwo yarateje ibindi bibazo. Ndabona Ese n'amazi. urashaka iki kuntu uza kujya aha? Wagiye kurera abana urera. Kandi abana banjye ngiye bameze neza. Urabizi neza se ko bameze neza? Uba wiyemeye, ubijage yose niyo unyweramo igikoma, ariko uracurana koko yawe. Impamvu nose ubundi kutanabyibuha. Ibi nabyo ni ibindi bigeragezo. Umva, ndacyifite ibibazo. Ndacyakeneye kujya gukoropa, ndacyakeneye kujya koza ibindi bintu nasizara mu nzu, gukubura kugira iki. Urashaka iki? Uburira kuri iyi parato. Yewe, abakozi bo mu rugo ndabazi murarya. Umva pantaro. Wowe ngo ndi? Sawa, tangira unuke. Nase ntago ariko witwa. Ese undi wakana wowe uruwahe? Wese uruwa? Nduwaha? Nanjye nduwahe. We ntago uruwaha. Reba ukuntu wazonzwe ubundi isangano. Ubu si urudodo nkawe. Nawe wasanga abyibushye nka dipini. Njye wanjye umukure mu kanwa we witonde. Nanjye wanjye umukure mu kanwa. Kana na dipini urumva ukuntu iki cyana gitukana. Ibyo si ubundi n'imbagana na dipine birakureba. Cyana ni so. Ubundi tworohanye, ubundi wazamfasha utwaye udukapu twawe twose ukisohokera mu rugo, ubundi nkabwira mama wawe ko warambiwe hano. Ahubwo twiganirire. Ushaka kumenya ko ngiye nk'abana banjye bameze neza nta kibazo bafite. Ubu ngubu ngine nk'umuntu abaye ari kuruhuka yaba ari gukora iki? Hasi ni kuki ufata nk'imyuko ukayivanga n'amasahani? Urashaka kuruhuka? Ndashaka kuruhuka. Ubu turanarya ryarahuka. Waruhuka ukoropa muri salo. Waruhuka uri gukubura. Yego. Urumva? Waruhuka ahangaha uri gusasa ibitanda, waruhuka urimo uramesa imyenda. Hanyuma ugakora iki? Njyewe nkabatekera. Umva ibyo tubyihorere, ntabwo ibyo ngibyo ngiye nshaka kubimenya. Nose wanza n'intebe ahubwo nkicara nkareka kwicara ku jerekani. Njye nkuzana intebe? Ariko si si akazi kawe. Ubundi reka nkubaze, ari njye nawe ninde wageze muri runo rugo mbere? Ni wowe ugezemo mbere. None se umunsi umwe ugeze muri runo rugo wamaze kwisangamo. Kuki utahanaguye ibyombo reba nk'ukuntu biba bidahanaguye. Ariko birakureba. Uragira ngo umwana wa boss ejo bundi nzajye kubona mbona yarwaye diyari yatangiye guhitwa. Ariko ubundi nkubaze, ngiye ko nzi ko ari abana, ngiye ndi kumwe n'abahangaha. Nteka bicaya, nkakoropa turi kumwe, nkoza ibyombo turi kumwe, nkakubura turi kumwe. Ubu bari abana ibintu barimo murabizi wowe. Nakubwiye ngewe naminuje mu kurera abana. Bari abana ubu baricaye barimo baraganira, barimo baratera story, barareba iterambere ry'igihugu nabo ubwabo. Ngo ufite certificate yo kurera abana. Ngewe wagize ukareba hariya. Abo bana ubu ngubu bari mu rukundo. Abo bana urera nabo mu cyaro ndabikubwiye. Abi Kigali we ntago bameze kimwe n'abi wanyu. Teka abana birire ubundi ubu ngubu ndabizi ibiganiro babigize. Cyafite ubushagagura cyateretsemo bwabo gofero bw'amafuti ngo bwa bonjour n'ibiki. Mvira mu gikoni nitekere. Kandi reba wintera icyo ugaze mvira mu gikoni. Wateretse hasi ariko. Aho ndeba nk'ibase. Wa ariko se umva sha. Dose ibase kitakwitogejeyo. Urashaka kumena ibyombo bya boss se? Ku mwana yanjye. Nta kibazo ufite cyo mu mutwe wowe. Cyemeze neza. Ahubwo ndi gutangara mu byombo umva. Twubahane. Nimba ushaka yuko ngewe nkubaha nkanakubahiriza. Ntidupfe ubusa. Wiza guteza ibindi bibazo ahangaha, mbabarira uvanga ujye kurera abana. Umva rero nkugira inama. Niba ushaka amahoro, uzinduke ufate utwenda twawe utahe cyangwa uzasange nakomeza. Kuki cyane zikari ikigoryi. Wibagiwe ko wansanze muri uru rugo. Ahubwo ninjye waguturumburamo ukagenda. Ko kareba n'ukuntu gasa gusa. Guturumburamo se wowe byananiye. Wese waturumburana. Wowe warazonzwe wagira ngo urwaye bwacyo. Ubundi mama byakugaburira bijyaye. Wese ko ungana nka denjiga ya 200. Ibyo birakureba si ibyo ndya byose hari ibyo bamahiye wakabyuka. Bindebye reba he. Barabyaye koko. Nawe ubwo barabyaye. Urongera kuvuga ijambo rimwe menye ko njye nangana nawe ndahita nkubomora urwo rugo. Nawe urongera kuvuga ijambo rimwe ndahita nkumanya. Iki cyane wazaza unyiba ntabwo uzi ko njye ndi mukuru wawe urongera kunkoraho. Ndakwasa igishi noneho ugende imbere ya mamurira vuga ko yakuse muri iyi gore ya nanjye ndakwasa ingumi. Ikigoryi gusa. Ikigoryi gusa. None se ahubwo niyo giye kukubaza. Ko n'ubundi amasaha yo kurya n'ubundi wamaze kuyarenza tutariye, tuno tuzi watungire muri dushe nkakaraba n'ubundi akari two nkaraba. Wowe njye ngushyira amazi muri dushe? Nyine aya ngaya ashyushye nkaba niyo njya kwikaraba. Kuva ryari woga amazi ashyushye? Kuva ryari ubwo noga amazi ashyushye? Okay. Reba kandi nzo kubwira mabuja ko rero inzara yatangiye kunyicira muri runo rugo, umenye ko bakwirukanye birangiye. Naho njye akazi ko kurera abana ntagakoze neza, sinzi ikibazo. Ariko ndabona batarakuzanye gukora akazi ko mu rugo cyangwa kurera abana, ahubwo waje gusupervise aha ngaha. Ndabona wabaye manager. Waje. Umva. Kadogo. Twubahane, sibyo? Ndakwiyamye, ndakwisabye, mvira mu kazi, nshingukaho, singushaka mu gikoni. Hano ukuntu abakozi bo mu rugo mwagowe, wasanga wowe uko bimeze kose iyi nzu yahomotse ariyo uraramo. Ewe we. Shaka umubaho nabi. Ubu nge nzajya ndarana n'abana mu nzu, wowe uri aha ngaha baze bagukomangira ngo fungura. Tutari aho ngaho. Sinzi ngo witwa nde, sinzi ngo wateye uturuka he, sinzi iwanyu ngo ni hehe. Icyo ukuza ni ukuza usuka ibintu by'ubuneno buneno bwo mu cyaro. Umva. Ahubwo se iyo uryamye ntabwo mo imbere hava, cyangwa niho nta n'umureko nigezemo, naho wasanga urekeramo aramye imbere. Abakozi bo mu rugo mwaragowe. Reba n'urugufuri ruri aha ngaha rwajeho mugese. Kugira ngo noneho uze kubona ko ngende seri. Uguze umweru ufite. Si ubundi kuteka kuki utajya urya. Urarya bikajya. Aya masahani unywera muri iyi jage ntujye ubyibuha. Umva ko uteka vuba vuba abana banjye ubu ngubu inzara yabeshe. Ubundi iki cyane cyazata ikibazo. Uri kunjyana imyenda wakiri. Ndagukomagura urabyumva. Uwo ntabwo nimo numva ariko unwigira. Buriya wasanga yayoye, ariko reka nze ndebe ibyawe. Kakubayeho makaku. Kamumeze neza. Ubundi kazatashye mu mahoro. Ujye umenya ko mwakemura. Wakare kundi nkakajya wacana umva nawe. Umva se banza unyumve. Umva banza nkubwire. Uri kunyumva wowe wacecetse aho ngaho. Imana yanjye abasabana. Murakure. Ngaho mwereke gutya ngufashe. Tugacyana. Wewe wabaye. Mwaretse kurwana mwebwe. Mwaretse kurwana. Nikubite nazo kizaza cyimba. Umva uretse. Ese muri gupfa iki mwuko byara. Waza tukareka. Ariko se mana yanjye. Reka nkubwire wowe. Jya umenya ko umwana ari muto we. Ari muto se kirabimenya nyine. Wajya umenya ko akana wowe. Tumenya ko uri umukozi ari. Hagarara aho ngaho. Karyigure. Umva nkubwire nawe. Umva wakana uhagarara. Ntabwo si umwana we yahumye hasi, umva nkubwire nawe. Jya umenya ko ingore musaza wawe mutoya. Ari mutoya. Uwo musaza wanjye kandi nta musaza wanjye mfite njyewe. Hagarara hamwe. Ndivuka. Hagarara hamwe. Urahagarara hamwe. Ntabwo mpagarara hamwe. Urahagarara hamwe ko wakana wajya kano. Kajya kumva se. Kajya kumva. Umva nawe. Ushobora kubona urwana n'umusaza wawe. Wowe rinde utanga amategeko hano muri uru rugo. Umenye ko uri umukozi utureba. Ni amategeko utanga hano. Mwiyunze? Ntabwo ngo? Njye niyunga n'amasaha. We. Hawundi kuri kunkabukira hano wowe wamenye ko uri umukozi hano. Runa rungana n'amafu. Ako si wacana. Umenye ko ungana n'akadodo wewe. Cyangwa ariko wacana wajya wumva wowe. Nawe unagomba. Wowe uri kudutekesha mwana. Umenye ko uri umukozi hano. Uratureba. Kanze mbereke. Mwanze musezeranye ikintu kimwe. Ko mutongera kurwana, sibyo? Ngiye kuzana ikiziriko mbazirike ndabona ibi ngibi ntabyo. Tubaye ihene se? Okay, ntabwo muri ihene ariko ngomba kuzirika, ndazirika uno mutoya basi. Ariko mwongeye kurwana, sibyo? Ntabwo mwongera kugira gute? Ntabwo twongera kurwana. Wowe ntabwo mwongera kugira gute? Uranzika se ndiye. Ako se wacana wajya usubiza ibyo bakubajije wowe. Ntabwo twongera kugira gute? Kurwana. Wowe nande? Jye. Ntabwo wongera kugira gute? Kurwana. Jya unsubiza vuba vuba ntabwo tungana we. Ntabwo wongera kugira gute? Kurwana. Kurwana. Kuki nkubita njye? Nusojya nkubita nde wundi? Uriya se nta makosa agira. Uyu nguyu bariho nkubita nawe. Nakabaye mukubita ariko n'uwo ugira amafuti. Wese nayagira. Agira yahe ariko wajya utuza wacana wajya utuza. Njye nize segonderi hejuru yawe. Mvarata mwongera kugira gute? Kurwana. Nawe ntiwongera kugira gute? Kurwana. Ndagiye rero musigare mumeze neza. Sibyo? Mugani mwegerane kugira ngo nemere ko mutongera kurwana, sibyo? Nimurwane. Sawa rero ngongere. Ariko se kandi ko mutajya kurwana hakiri kare. Noneho ntabwo twongera kurwana turabigusezeranyije. Umva sha. Nawe. Yampaye. None se bigenze bite ko ugarutse watuje? Umva se. Iyo bari abana barimo bararwana umuntu abakiza gute? Simeruka warize ibintu bijyanye n'amashuri ngo yo kurera abana. Narabyize ariko nyine wowe mbwira wowe usanzwe bubakiranura gute nyine? Ahubwo nanjye reka nkubaze. Mu masomo baguhaye, iyo abantu baserereye muri teori mubakiza gute? Ni ukuvuga ngo twebwe ukuntu twabyize, iyo abantu barwanye uhita uhamagara ONU, ONU ikazabijyamo bakazabakiranura nyine. Ntabwo ari twebwe tubakiranura. Ni ukuvuga ngo kandi uba usanga ari ibihugu byaganiriye hagati yabyo. Ntabwo twize kuvuga ngo turakiza abana noneho barwanya, ahubwo mbwira umwana bafatanyira igare by'akazi. Ahubwo urazi ugize amahirwe kuba wafatanya ubu watangiye akazi. Kuki? None waruje kurera abana none ugize amahirwe barafatanya ubu uri mu kazi none watuvugana. Nyine mbwira wowe iyo barwanya ubigenza gute? Ahubwo se wowe nyine iyo barwanye mu mashuri wize mubigenza bite? Twebwe tureka nyine icyo bita ngo ONU ikabikiranura. Ukitegereza ONU rero wize mu mashuri nayo izi ibikiranura hariya. None se ONU namwe aha ngaha ijya ihagera ku buryo iza gukiranura? Ariko mu kazi bakwigishije bakubwiye ko nugera no kuri tele uzasanga abandi bakozi bakwigisha uburyo ukiranura abantu. Mana yanjye. Ikindi kintu kiriho cyo nkubwire, ntiwongere kuza aha ngaha unsakuriza umbwira iki. Ugira inama yihuta cyangwa inyarukije, genda ubabwire ahubwo bafatane cyane, ariko barwane badasakuza kugira ngo ibiryo bidashirira. Ntabwo se mwuka byaramwe. None ubwo niyo nama ungiriye? None se ujya ngo ugire iyihe nama? Ndi ngumva wari nk'ukuntu bino bintu wabizobereyemo, hari ukuntu bajyaga barwana ugahita ubyivangamo gake gake. Kuzi ko mbibonye ko amashuri wize ari ayo gusa. None bandi ikintu gisekeje n'ukuntu barwana mu masaha yo kurya, ubuze koko niyo bareka basi bakabanza bakanarya bagafatana nyuma. Ahubwo ngiye ikintu nshaka cyo ni kimwe, ibyo wigira byose bakicana batakicana, nge ukubitwa n'ukubita ndamugaburira. Cya mbere cyo nuko akazi kanjye nagatumitse, n'ibyo kuza kumbwira ngo urabona ngibi ibyo nibindeba, mu byo nishyuriwe n'ibyo ntabwo birimo. Wacana ubundi watashye mu mahoro, wowe urabona tuzabana tuzashobokana, wacana wataye kuko nkawe wowe nakubwira ati ikanzu y'ireba uyireba, urabona utwo twenda wambaye duhuye n'ikanzu ushaka guca cyane. Cyakoze inama nakugirayo, njyewe narababwiraga ati ujye umunyukanyuka umukubita ahantu hose, ariko wavuyemo mu mutwe. Iryo si vide numvishira? Nakubwiye ngo ugira uti batangiye akazi. Ngo batangiye akazi nyine umwe akubise vide undi nta, urabyumvishe nawe rero bimenekeye. Imana yanjye. Ngo umwe akubise undi vide? Nusana n'amacupa wowe uzi uhabona wowe. Nyaboneka umuntu arapfuye. Amoba. Dore na mabuja araje. Bimwe nakubwiraga. Ejo hoze unyihenuraho undi butahe ngo mbere yawe. None ahubwo ndabona wowe utashye imbere yanjye. Zinga amabenga n'ibikapu byawe rero ukuri iyo midido yawe. Ay, nk'ibyanjye birarangiye.